Hi, Hi, how are you doing? I'm good. And what's your name? My name's Jael. Jay Onri? Jael Melissa. Okay, Jay. And how old are you? I'm 16. 16. You're welcome. You are in iFix. Thank you. So, ni icyo uzi kuri iFix? iFix nzi ko idiringa by'umwihariko n'amatekinoloji, software, ikaba ifite n'ibikoresho by'ama internet. Okay, good. By'umwihariko, product z'uruhe ruganda? Cyane cyane rwa Apple. Apple, good. Jay, none se turi muri gahunda yo guha abakiriya amapromosiyo. Nawe uriteguye se tuyiguhe? Yeah, ndi ready. Okay, ni ibibazo 5 tukubaza, hanyuma iyo ubitsindiye, iyo ubitsinze ibyo bibazo cyangwa ukabisubiza neza, ushobora guhitamo guhabwa iyi iPad ubona mfite, urahita uyitwarira, cyangwa se ugatsindira iPhone, ishobora kuba X, ishobora kuba iPhone 11 cyangwa se no munsi yaho gatoya. Ikindi ushobora kuvuga uti nta telefone ngiye nkeneye, mu amafaranga tuguha 100 nabyo ukitahira. Cyangwa se ukavuga uti ibyo byose nabyo nkeneye, mfite iPhone ahubwo nzajya nza muyinkorera umwaka wose ku buntu. Ibyo nabyo biri muri promotion dutanga. Reka dutangire, sibyo? So are you ready? I'm ready. Jay, ikibazo cya mbere kirabaza ngo Apple nk'uruganda rukora ama iPhone, ndetse ari narwo rwazikoze na MacBook na iPad, yatangiye gukora izi service mu uhe mwaka? Apple yatangiye gukora mu mwaka w'1976. What? Good. Jay, kumbona uri buyitware. Ikibazo cya kabiri. Apple iPhone ya mbere yakoze yitwaga ngo iki? iPhone ya mbere yitwaga iPhone 2G. What the Jesus. Umwana ko wagira ngo ibibazo byose yabikope. Munyitege. Come on. None se ubu muri 2024 Apple ifite Apple Store zingaho ngo ku isi? Donc urabona Apple igiye ivuga iti aha turahashyira Apple Store, hano tuhashyira Apple Store, Dubai n'ahandi hagiye hatandukanye. Ubu tuvugana Apple ifite Apple Store zingahe ku isi muri uyu mwaka? Kukarafashe. Gatekerezeho neza. Duba kancanze. Karagucanze? Okay, ushobora no gufambuza wenda. You never know wanabigwaho. Senda bigora. Ni nka 200. 531. Okay, tugenda ubwo cyafite 4 kuri 6. iPhone ya mbere yakozwe mu uhe mwaka? 2007. Good. Correct. So, Jay, usibye iPhone, vuga izindi products za Apple nk'eshanu wabuze. Hari MacBook. Yo ni imwe. Hari iPad. Ya kabiri. Hari AirPods. Gatatu. Hari iWatch. Kane. Hari diniyera. Na kamera. Kamera yitwa nta kintu Apple igikora kidafite izina. Ngo ni iCamera. Oh yeah. Kandi nako karancanze ko. Karagucanze. Ndagukopeza cyangwa uragashakisha? Sindakabonara. Nzi bishizeyo. iPhone ntabwo yavuze. Oya na iPhone. iMac. Hari na iPod wayivuze? Na iPad urayivuga? Yeah. AirPods? Nazo nazivuze. Okay. Ubwo wari kongera wenda iPhone.
so ariko ubonye amanota twavuga ko ari nk'umunani n'igice ku icumi. Njyewe according to me ntago wenda ntago iPhone wayitsindiye ariko njye ndumva wagerageje ngendeye ku bandi njya mpura nabo n'ibyo mbabaza n'ibyo bansubiza. Uri umuhanga pe, wari waje wasomye ubuse ndaguhembekera. Nta kindi kintu wahitamo kitari iPhone se? Iki ese buriya se nafata kera. Okay, ubwo ninjye uzakigushakira sibyo, kuko amategeko ni ukubona 10 ku 10 ubonye 8 n'igice ariko felicitation wagerageje. Merci. Ni karibu rero muri iFix. Tunabwira n'abandi bifuza gutsindira ama iPhone cyangwa se iPad cyangwa se ukaba ushaka uvuga uti ngenda bifite ahubwo mu service wenda ku mwaka, ushobora kujya kuri channel ya The Fixers n'abafatanyabikorwa bacu, hanyuma muri comment z'ibiganiro ukaba wakiyandikisha, cyangwa se utanyuze aho ngaho jya ku rubuga rwa y3.ifix.rw ujya ahantu handitse repair and maintenance, noneho ujyemo wuzuza imyirondoro uvuge ko ushaka gukorera promotion. Tubashimiye cyane kandi rwose n'abandi mushaka kubona ibihembo ni karibu muri iFix. So Jaye wakoze cyane, ibibazo 5 bine wabikoze, ariko ntago nyine bihagije kugira ngo iPhone itahane sibyo? Ariko nje personally kubera ko nakunze ko ufite ubumenyi, biragoye ko niba ngibi waruzi hari abandi benshi wasanga babizi. Niyo mpamvu njyewe by'umwihariko navuze ngo reka ntuviremo aho. Smartwatch urazizi? So aga smartwatch rero ushaka kugufasha gukora siporo, kureba umutima uko utera, ushaka nagasaha nyine muri iyi minsi gashobora gukoreshwa ibintu byinshi, ushaka gusoma message even wanakitabiraho. Aka smartwatch iFix mu izina ryayo reka tukaguhe. Urakoze cyane. Bakoze bagerageje. Ariko tutarasoza mfite akabazo nyine nk'umuntu mushya. Nk'ubu naje mfite nk'intego yo kuza gutana iPhone, ariko ntago bishobotse kubera ko nyine ntago nagejeje, ntago nujoje. Ako se buriya ntago byashoboka nk'umuntu akazagaruka wenda ikindi gihe? Yego, kandi nkurikije ibyo wasubije ubutaha maybe kuzayitwara tu. Ariko uremerewe ubutaha rwose kuko ibibazo birahinduka. Tugenda dukoresha ibibazo bitandukanye. Ubwo rero n'ubutaha uziyandikishe ushobora guca kuri website ya iFix ukajya ahantu hari repair and maintenance, cyangwa se hari nimero nakubwira ukayihamagara kuri iFix nyine bakakwandika 0 7 22 38 ndumva ari iyo ngiyo 0 7 22 38 88. Si yoroshye? 0 7 22 38 88. Urayihamagara kuri reception kuri iFix bakakwandika, ubutaha ukazaza ugakorera indi iPhone. Kandi niyo utsinzwe don't worry, baguha agatike ugasubira mu rugo ukazagaruka ubutaha. Gusa nta muntu wemerewe guhatana inshuro zirenze 3. Murakoze cyane. Nawe wakoze cyane. Hi. Hi. How are you doing? I'm good. So, how old are you? Nibang. Okay. So, what's your name? My name is Naro. Okay. Abantu benshi ndabizi ko bamaze kugenda banakumenya kubera ko ukora kuri The Fixers, ariko nawe wifuje gutsindira ibihembo sibyo? Yego. So uri tayari? Mubaze.
yego uratsindira iPhone kuva kuri 11 kumanura, cyangwa se ukaba wahabwa, niba ufite iPhone ni ukuguha repair services umwaka wose, cyangwa se ukajya ugatwara cover, anti-block, accessoire nyine za iPhone umwaka wose muri iFix. Hanyuma se ukavuga uti nabyo ibyo ntago mbikeneye, mu mpe 100 nikomereze, tukayagushashura ukigendera. Icyo usabwa ni ugutsinda ibibazo 5 tukubaza. Ikibazo cya mbere, Apple nk'uruganda cyangwa se company ikora ama telefone, iPhone ni imashini, Apple yatangiye gukora nyine mu buhe mwaka? Ubwo ni ukuvuka kwayo, yavutse mu buhe mwaka? 1996. Ntago ari byo, 1976. Ikibazo cya kabiri, Apple iPhone ya mbere yakoze yitwaga nguki? 2G. Okay, nibyo, ubwo ubonye 2 kuri 4. Ubu mu 2024 Apple ifite Apple stores zingahe ku isi? 531. Yego, nabonye 4 kuri 6. iPhone ya mbere yakozwe mu buhe mwaka? 2007. 6 ku 8. Yego. Hanyuma usibye iPhone, vuga izindi product Apple ikora 5. Kandi ari 5 n'ubundi. Na iPhone ubwo yishyiremo nyine. Tibuka iPad. Yego, ya kabiri. iMac. Ya gatatu. iPhone. Twayivuze. iWatch. Yego, ya 4. Yindi siko nyibagiwe. Ufite amasegonda 30 yo kuyibuka. Earpod. Inki? Ndayibagiwe yindi. Waruvuze inki? Subiramo. Earpod. Yeah, ibaho. Okay, yego. Ubwo ubonye 8 ku 10. So wagerageje 8 ku 10. Ariko ama condition yari kubona 10 ku 10. Hari ikibazo uviriyemo aho? Reka tugushakira akantu basi utwara. Ariko ntago biri mu masezerano. Amasezerano ni ukubona 10 ku 10. Yego. Turaguha gaki, reka tuguhaga aga smartwatch. Aga smartwatch ntago ari kabi ku muntu watsinzwe. Bakwagerageje nako nguhaye personally, kandi ushobora kugakoresha ukora siporo, kakakwereka donc karori umaze gutwika ku muntu uzi by'amakarori, umutima uko utera, ushobora kukareberaho message, ushobora kuzisubiza n'ibindi. Reka ariyo mpano guhereza. Murakoze. Yego, ni karibu muri iFix. Thank you. Umva ngufitiye amakuru meza cyane kandi ashimishije. Ngwino muri iFix Technology Limited maze tuguhe product zose za Apple waba ukeneye, harimo machine, telefone, amasaha n'ibindi byose. Uretse kubiguhera ku giciro cyiza, muri iFix tuzakugira inama nziza zo kubyitaho, kandi nibinahura n'ikibazo tuzagufasha byoroshye kubisana. N'ibindi bikoresho byose electronique ukeneye biri hanze y'igihugu tugufasha kubitumiza maze bikakugeraho mu buryo bworoshye. Ibijyanye na CCTV cameras ku mutekano wawe, aho ukorera cyangwa se aho utuye, ibi nabyo tuzabigukorera mu buryo bworoshye. Tugurisha imodoka ndetse tunagufasha kuba zakugeraho aho uri hose byihuse. Dusure kuri #iFix/RA cyangwa se duhamagare kuri izo telefone.